gutinya umuntu ko arimo arasenga urugo rwa Sabin kuba rero Sabin uyu munsi kaske Sabin ajya guhuriya mu byeya amafaranga ngo ajye kwishyura icyumba yabanje kubwira uriya muntu wahamagaye ko ajye kumuha amafaranga yo kwishyura icyumba Sabin ni wowe koko ugiye kunsenyera urugo nitugera kuri uwo mugore muri kuvuga ngo wasenyewe na Sabin naje ibintu Sabin yankoreye ntago ngomba kubicecika buriya yakireye kiriya kintu kugira ngo kiba ari cyo kintu kivugwa ibya Sabin tuye tuyishyize ku ruhande Sabin ayo mafaranga arayarege ahubwo niba duhe pati tu ubone kita yange yuko batwerekera ka Sabin rugasanga abantu babagabo bize koko ngo bakeneye ngo kubona video ngo nde yambaye ubusa kuki mwumva koko na Sabin yambaye ubusa bibashishikaje mbere yuko ashinja Sabin kwa musambanyiriza umugore yabanje gushinja itorero ryose umunyarwanda yari itegereje areba mu magambo y'ikinyarwanda ravuga ngo inkoni ikubise mukeba uyirenza urugo ese iryo jambo rishatse kuvuga iki inkoni ikubise mukeba uyirenza urugo no kuvuga ko nawe ushobora kugira gute ushobora kugukoraho eh nawe yagukoraho kuko nawe cyamukubise nawe cyagukubita mukeba ni umuntu musangiye umugabo umugore musangiye umugabo kandi umuntu ntimo biba mu ndingi ubone mwamwangana ariko si ngombwa ngo niba umuntu mufite ikintu mupfa umwifurize nabi na hari ibintu byinshi wakureba kuri no migani y'ikinyarwanda ukabona ko ibyo uvuga nibyo ari nayo mpamvu bavuga ngo umuganuga na kariho ibi ndi kubivugira yuko mu Rwanda hamaze igihe saga ziri online z'aba influencer batukana aba influencer baserereranya uno munsi influencer yagize ikibazo runaka aho kugira ngo wa wundi ajye mu kibazo cye yumve yuko ibiri kumubaho nawe byamubaho ejo ahubwo agafata ya situation iri kuba mugenzi we akayamplifyinga akayihereza ijwi mugenzi we ari gukora amakosa ari gukorera amakosa ari kuyakorera njyewe cyangwa yakorera mugenzi wanjye ni ukuvuga ngomba icyakagombye kuba ngombwa ubundi ni ukumwegera ukaba mugira mukabwira ibintu wakoze ntago ari byo ubwo nyine nawe yaba ari umuntu ufite umuco wo gusaba imbabazi no guca bugufiya agasaba imbabazi ntabisubiremo akabireka kuko ubundi guhemukira mugenzi we ntago ari byiza hari n'undi mugeni w'ikinyarwanda usa nkaho uri cross ku uyu nguyu bavuga ngo iyo umuturanyi arwaje ibinyoro utegura ikirago ni ukuvuga ngo iyo mugenzi we yagize ibibazo uwo muturanyi nawe ugomba kumenya ko ibyago yagize nawe wabigira kandi ugomba guhora nawe witeguye yuko nawe byakugeraho kuvuga ngo ubundi nshuti ya mbere ibaho ni umuturanyi wawe kuko inshuti umuturanyi wawe aruta umuvandimwe wa kure niba umuturanyi wawe ni urugero wenda umuturanyi wawe ugomba kumwitondera ubundi ni inshuti y'agahato iyo arwaje ibinyoro utegura ikirago nawe biba bizakugeraho niba arwaje inkorora n'urugero mwese arabahetura bagera bukaritse yose wange yanambariye kubera iyo nkorora ese ibi bintu byo gukorera amafaranga online kumva ko ano madolari ari online ikintu cyose kibaye utubazo tubaye muri sosiyete twatubazo tw'abanyarwanda twatundi twabagaho tukatuganira muri gacaca tugahamagara famiye tukabiganira turimo turumva ko ibyo bibazo turahita tubijyana online tukabiganiriza n'isi yose ikumva uko bimeze mutabare runaka byagenze bityo uyu munsi ibyugarije umuryango ni byinshi ku buryo iyo hajeho noneho umugayo urugo rwongera cyangwa se umuryango wongera kuba ugiye mu kaga ibi ni ibibazo biri hagati y'abantu babiri Clara na Sabin aho kugira ngo babafate uko ari babiri babunge babungire mu rugo babafate babashyira ahantu runaka babicaze babunge ahubwo buri muntu agashaka ku benefiting a situation akayikoramo video kugira ngo bya kintu akomeze agikwirakwize ni nko gufata umuriro wahiye mu ishyamba aho kuwuzimya
ukawukongeza ukongeramo umuyaga. Ibi bintu birakwiye, birakwiye yuko umugabo mugenzi wawe agwa aho kugira ngo uzane ingobyi umwegure ukazana ibitiyo n'amasuku gahita umumena ho ibitaka gutyo kurangire burundu. Undi muntu yageze ikibazo ugomba kumutabara umutima wa kimuntu ugomba kumutabara ukamufasha uburyo ushoboye nimba ibyo ugomba gukoresha amaboko ukamufasha cyangwa se nimba ari ubundi bushobozi bw'ikindi kintu ufite nacyo ukamufasha ariko muri iki gihe nyine abantu byabaye twirwarize ibi bintu by'amaoperasiyo abantu bari gukora sinzi nimba ibi bintu ari investigation journalism cause they are not investigating. Icyo navuga cyo barimo barimve ni ibibazo biri hagati y'abantu babiri. Ubundi ibibazo ushobora kuvuga ngo mu Rwanda hari ino ndwara cyangwa hari iki cyorezo tuvuga ikibazo cy'ibiyobyabwenge rikaba ari cyo dufataho urugero. Ushobora kuvuga ati u Rwanda urubyiruko rw'u Rwanda rwibasiwe n'ikibazo cy'ibiyobyabwenge ukaba wareba ibi biyobyabwenge urumogi runaka rwinjira mu gihugu gutya bigenda gutya na gutya ukagaragaza shene y'abantu binjiza urumogi mu gihugu uhere a azedi nimba ruva Kongo nimba ruva Tanzania urumogi ruva Kongo rukinjira Tanzania runaka afite umurima w'urumogi muri iri shyamba gutya gutya. Iyo ni investigation journalism. Icyo kibazo ku cyadressing ari ibintu biraza gufasha community nini. Saradine cyangwa Salanda yaciye inyuma umugabo we, that's not going to help societe nini. Icyo ni ikibazo cya Saradine uri guca inyuma umugabo we. Icyo ni ikibazo ugomba kuganiriza Saradine n'umugabo we kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Nimba ikibazo cyo gucana inyuma ari ikibazo kiri ku affecta community nini ukaba ushaka kuki investigating, byaba byiza ukoreye study ku miryango icumi cyangwa imiryango ingahe ukagaragaza ko icyo kibazo nyine kiri global aho kugira ngo wibasire famiye runaka. Iyo byabaye kuri Jackson umunsi yagwa agaterera agati mu ryinyo ntavuge, ejo biba kuri Yago saba agaterera agati mu ryinyo ntavuge. Ariko mu byukuri iyo cya kibazo tugihera ku mizi tukakirimbura ntago cyari gukomeza. Message yanjye no munsi niyi, ikibazo cya mugenzi wawe nutagifata ngo kigire ikibazo cyawe ugishakire umuti ugikemura uno munsi cya kibazo nawe kizagaruka kibe ikibazo cyawe kiri kukwafekta ku giti cyawe. Niyo mpamvu navuze ngo iyo umuturanyarwaje ibinyoro utegura ikirago.